Jean-Marie Vianney wari uhagarariye STT akaba ari we wari registered kuri RDB certificate, akaba yaramaze gufatwa, akaba ari mu maboko ya RIB kuri headquarter ya RIB hari ya Kimihurura. Uyu mugabo rero nyuma yo gufatwa akaba afunze, mfite amakuru yizewe, yewe mfite n'urutonde mfitiye kopi rw'abantu batanze ikirego bagiye kumurega, abantu yari yaraririye amafaranga, abantu bari muri STT yaririye amafaranga. Bivuga ko amafaranga yabo adashobora kuburirwa irengero kubera ko uwari uhagarariye company arahari, uwo company yari yanditseho ni ufatwa nka nyiri company n'ubundi arahari, ari mu maboko y'ubugenzacyaha. Ari mu maboko y'ubugenzacyaha rero baracyarimo kumukoreraho iperereza kugira ngo bakusanye ibimenyetso simusiga, hanyuma abanabo babishyikirize ubushinjacyaha nabwo buregere dosiye urukiko. Nuko nkuko process y'urubanza igenda rero, si we wenyine rero ntago ari kino n'uriya mugabo ari we gisambo kinini, ari we gisambo gikomeye wakoze amabara nkari agatuma abantu biyahura, agatuma ingo zisenyuka, agatuma abantu batakaze, batigeze bamwereka itangazamakuru bakavuga gusa ngo baramufite. Se twabwirwa n'iki ko banamufite, ariko wenda ntago RIB ntigibeshya, reka twizere ko bamufite. Ariko nanone ikintu naherewe mvuga ko nawe wibaze n'undi wenda ashobora kwibaza, niba aba bagabo koko bafungiye bari mu maboko y'ubugenzacyaha kuri RIB hari ya Kimihurura, hazakurikiraho iki? Ese ninde uri kubarega mu by'ukuri? Ese koko aba bagabo bazakuri, cyangwa se aba bagabo kuba bafunze niba badafite wenda undi muntu byihishe inyuma, ikindi gifi kinini kibiri inyuma, tukazagira gutya tukumva ngo barafunze gusa ariko bakaburirwa irengero, dosiye yabo ikabura gikurikirana, ugasanga yaheze mu bugenzacyaha. Nabyo birashoboka cyane rwose, kubera ko birashoboka ko urubanza rushobora kurigiswa. Umuntu yadafite gikurikirana ntago yakiburanya. Ariko nanone iki ni ikibazo cyageze ku baturage benshi cyane, twagiye tubabwira inkuru z'abantu bagiye biyahura kubera STT, twagiye tubabwira ingo zagiye zisenyuka kubera STT, twagiye tubabwira abantu benshi, hari uwiyahuriza Kimironko, hari abandi mu majyepfo, abantu bagiye bimanika kubera STT, hari abagiye basezera mu kazi kabo kugira ngo bakomezanye n'akazi ka STT. Uyu munsi bakaba bari aho ngaho hari abashomeri nabo barataye umutwe. Abantu benshi bafite depression, bafite depression, bafite agahinda gakabije kubera STT. Sintekereza ko rero leta yarebera icyo kintu kuvuga ngo uyu mugabo yakoze, navuga ko yakoze amabara kuko ni ikintu gikomeye cyane yakoze, abaturage yahungabanyije umutekano w'igihugu. Uyu nawe yagakwiye gushyirwaho icyaha cyo guhungabanya umutekano w'igihugu, uretse kuba arimo arashinjwa ngo icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya, ariko yanahungabanyije umutekano w'igihugu, kuko ntaga abaturage biyahuye ntago azabazura, ingo zasenyutse ntago azongera kuzubaka. Ni ikibazo, abantu bataye akazi ntago azongera ntazabaha akazi. Byo ntago byaba byishyuye umuturage ufite ikibazo, ahubwo bashaka uburyo cy'umuturage yishyurwa amafaranga ye, bafungure system umuturage akuriho amafaranga ye, kuko amafaranga niba yarakuwe muri system yasubizwe muri system, kuko nyine ni database, ziba zifite record, ziba zigaragara, ibintu biba bigaragara. Niba kuko hari undi muntu byihishe inyuma, hari igifi kinini kibyihishe inyuma, uyu mugabo urubanza rwe rwose bizarangira gutyo, mwumva gusa ngo arafunze, ngo ari kuri station, ngo ari kuri headquarter ya RIB, gutyo birangire gutyo, tubyibagirwa, abantu bihanagure. Ariko niba kuko leta ishaka kurenganura abaturage, urubanza rw'uyu mugabo rugomba kuba ku mugaragaro. Bijyanye na STT ngira ngo twagiye tuyivugaho, twayivuzeho bushize, twayikozeho ikiganiro tubasobanurira ukuntu bimeze, ndetse yewe turashima Imana ko n'umuvugizi twakoze hari icyo bwatanze, kubera ko uwitwa Jean-Marie Vianney wari uhagarariye STT akaba ari we wari registered kuri RDB certificate, akaba yaramaze gufatwa, akaba ari mu maboko ya RIB kuri headquarter ya RIB hari ya Kimihurura. Uyu mugabo rero nyuma yo gufatwa akaba afunze, mfite amakuru yizewe, yewe mfite n'urutonde mfitiye kopi rw'abantu batanze ikirego bagiye kumurega, abantu yari yaraririye amafaranga, abantu bari muri STT yaririye amafaranga.
bivuga ko amafaranga yabo adashobora kuburirwa irengero kubera ko uwari uhagarariye company arahari, uwo company yari yanditseho niwe ufatwa nka nyiri company n'ubundi arahari, ari mu maboko y'ubugenzacyaha. Ari mu maboko y'ubugenzacyaha rero baracyarimo kumukoreraho iperereza kugira ngo bakusanye ibimenyetso simusiga, hanyuma aba nabo babishyikirize ubushinjacyaha nabwo buregere dosiye urukiko. Nuko nkuko process y'urubanza igenda rero si we wenyine rero ntago ari STT gusa, ahubwo niyitwaga ngo Tata nayo umuyobozi wayo baramufashe nawe. Tata nayo ngo yakoraga mu bintu bijyanye nayo ugatanga amafaranga bakajya bakungukira amafaranga menshi cyane y'umurengera, ariko bakwigishaga bashaka ko winjiramo bakubwira ko ngo bakorana n'izi modoka ndetse na moto zikoresha umuriro w'amashanyarazi, bakubwira rero ko amafaranga aboneka. Ni byinshi rero ngira ngo twagiye tubigarukaho, ariko nanone ikintu nje kugira ngo tuganire nibaze nawe wibaze n'undi wenda ashobora kwibaza, niba aba bagabo koko bafungiye bari mu maboko y'ubugenzacyaha kuri RIB hariya Kimihurura, hazakurikiraho iki? Ese ninde uri kubarega mu by'ukuri? Ese koko abo bagabo bazakurikiranwa, abaturage babona amafaranga yabo? Uburyo bumwe bwonyine bushoboka kugira ngo buri muturage abone amafaranga ye yaburiye muri STT cyangwa muri Tata nuko bashobora gufungura system, buri muturage akaretira amafaranga ye, either ashobora gukoresha Binance cyangwa se bo ubwabo bagashyiraho abagenti babo bakaretirira abantu bakaba amafaranga, kubera ko abantu bose bari mu ntago nabo bari bafite wallet za Binance. Urumva rero kugira ngo babone amafaranga yabo ntago umuturage wese bashobora kumugeraho ngo bamuhereze amafaranga, ntago ibyo ngibyo byo ntekereza ko byashoboka ko hari ababuriramo hakomeza kuzamo amanyanga n'ubundi ni ibintu byaba bigoye cyane, ahubwo bafungura system buri muturage agakuraho amafaranga ye. Cyangwa se aba bagabo kuba bafunze niba badafite wenda undi muntu byihishe inyuma, ikindi gifi kinini kibiri inyuma, tukazagira gutya tukumva ngo barafunze gusa ariko bakaburirwa irengero, dosiye yabo ikabura gikurikirana, ugasanga yaheze mu bugenzacyaha. Nabyo birashoboka cyane rwose, kubera ko birashoboka ko urubanza rushobora kurigiswa umuntu yadafite gikurikirana, ntago yakiburanya. Ariko nanone iki ni ikibazo cyageze ku baturage benshi cyane, twagiye tubabwira inkuru z'abantu bagiye biyahura kubera STT, twagiye tubabwira ingo zagiye zisenyuka kubera STT, twagiye tubabwira abantu benshi hari uwiyahuriza Kimironko, hari abandi mu majyepfo, abantu bagiye bimanika kubera STT, hari abagiye basezera mu kazi kabo kugira ngo bakomezanye n'akazi ka STT. Uyu munsi bakaba bari aho ngaho hari abashomeri nabo barataye umutwe, abantu benshi bafite depression, bafite depression, bafite agahinda gakabije kubera STT. Sintekereza ko rero leta yarebera icyo kintu kuvuga ngo uyu mugabo yakoze, navuga ko yakoze amabara kuko ni ikintu gikomeye cyane yakoze, abaturage yahungabanyije umutekano w'igihugu. Uyu nawe yagakwiye gushyirwaho icyaha cyo guhungabanya umutekano w'igihugu, uretse kuba arimo arashinjwa ngo icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya, ariko yanahungabanyije umutekano w'igihugu, kuko ntago abaturage biyahuye ntago azabazura, ingo zasenyutse ntago azongera kuzubaka. Ni ikibazo, abantu bataye akazi ntago azongera ntazabaha akazi, ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko bishobora no kugira gutyo tukumva gusa ngo yarafashwe, ariko ntihaboneke process, ntihaboneke ngo gikurikirana, ntihaboneke ni gute yarafashwe. Yego dosiye ye ubugenzacyaha bwayishyikirije ubushinjacyaha bwiregera urukiko, urubanza rw'uwo muntu dore rurabaye bigenze gutya na gutya, kuko twagiye tubona iki tegeko rivuga n'ubundi inyungu z'amategeko ko kuba yakatirwa iriya myaka 5 agacibwa n'ihazabu ya miliyoni, niba ari miliyoni 7-5 gutyo. Ibyo ngibyo ntago byaba byishyuye umuturage ufite ikibazo, ahubwo bashaka uburyo cy'umuturage yishyurwa amafaranga ye, bafungure system umuturage kuri amafaranga ye, kuko amafaranga niba yarakuye muri system yasubizwe muri system, kuko nyine ni database ziba zifite record, ziba zigaragara, ni ibintu biba bigaragara. Niba kuko hari undi muntu byihishe inyuma, hari igifi kinini kibyihishe inyuma, uyu mugabo urubanza rwe rwose bizarangira gutyo, mwumva gusa ngo arafunze ngo ari kuri station, ngo ari kuri headquarter yari gutyo, birangire gutyo, tubyibagirwa abantu bihanagure. Ariko niba kuko leta ishaka kurenganura abaturage, urubanza rw'uyu mugabo rugomba kuba ku mugaragaro. Hari ikintu nibaza, yego RIB yavuze ko imufite uyu mugabo,
ariko se kuki itigeze imwereka itangazamakuru nk'uko n'ubundi abandi bajura bose ibindi bisambo byose byereka itangazamakuru? Twabonye abana b'abasore bagendaga ngo bibi bintu bamwe basangiraga na Bayesh Kevin na Barogan Joe, ntitwababonye se ribu ntiyabese itangazamakuru? Kubera iki none uriya mugabo ari we gisambo kinini, ari we gisambo gikomeye, wakoze amabara nkari agatuma abantu biyahura, agatuma ingo zisenyuka, agatuma abantu batakaze, batigeze bamwereka itangazamakuru?